Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Uyu munsi ni umunsi mwiza data duhaye. Dushime data kubw'uyu munsi aduhaye. Kandi akaba ari umunsi yitegura kutugaburira umunsi ku wundi. Gaburo rya buri munsi ntabura kuri duha. Iri ni gaburo rya buri munsi. Iri ni gaburo rya buri munsi. Kuki ukeneye kurya buri munsi? Ukeneye kurya buri munsi. Nawe ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikugose byose, ibyo ubona imbere yawe, byikubita imbere yawe nk'ibidafite ubuzima. Ibiguhagaritse umutima byose biburizwemo. Ndagusengeye ngo uhumurwe amaso, ubone ko abakugose ari benshi kurusha ibikurwanya. Mu izina rya Yesu Kristo, ubutsinzi buri ku ruhande rwawe, Imana iri ku ruhande rwawe, imbaraga ziri ku ruhande rwawe. Bizasoza utsinze. Niduha kuneshereza muri Kristo Yesu. Nakubiye mu mburo nziza hagati y'abarimbuka n'abakira. Mu izina rya Yesu Kristo ndagusengeye ngo bigende gutyo. Ndagusengeye cyane. Thank you Lord. Urakoze mwami, urakoze. Ukeneye kugaburirwa buri munsi, ukeneye kurya buri munsi, ukeneye rwose kurya buri munsi. Urabizi nawe kutajya usiba umunsi wariye. Nta munsi ucaho utariye. Urabizi ko ibiryo biramutse bitanahari nta n'akazi wakora, nta kintu washobora gukora. Mbese ibintu byose birahagarara. Nibyo by'ibanze kandi byihutirwa, urabizi. Bituma ugira sante, bituma ndetse uretse no kurya, uhamagarirwa no kurya neza. So kurya gusa ahubwo no kurya neza barabitwigisha umunsi ku wundi. Kurya ibiryo bitunga umubiri, kurya ibiryo bikubaka. Kuko ushobora kurya junk, si ibintu bidafite icyo biri bukunguremo. Noneho kurya kwawe kukaba nta kintu kuri kukumarira ku bijyanye n'umubiri wawe. Kugira ngo ugire sante, health, ukenera kurya neza. Ibyo ngira ngo nibyo tuzi. Kandi nukarya buri munsi. Ni muri urwo rwego nibaza niba ubiha agaciro kurya buri munsi, wigaburira mu bumuntu bwawe bwose. Kuko ubwoko bw'ibiryo urya by'ubutumwa bwiza, biciye mu butumwa bwiza bwa Kristo Yesu, ntabwo ari ibyo kurya by'umwuka gusa, ni ibyo kurya by'ubugingo. So ndakuvuga ame, ni ibyo kurya by'umubiri. Ibi ni byo yavugaga, ibyo kurya ubwoko bw'ibyo by'umubiri bidasanzwe kumurya Kristo Yesu. Bumwe mu buryo tumurya ni igihe tuba turi gukora ibintu nk'ibi. So wari uzi ko ibi ngibi wumva byafata umubiri wawe, ubugingo bwawe n'umwuka wawe. Kubera iki? Kuko iyi niyo sozo n'imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Ku gakiza kavugwaho ntabwo ari agakiza mu gace kamwe kagize ubuzima bw'umuntu, ni agakiza ku gice cyose kigize ubuzima bw'umuntu, harimo na environment ye cyangwa ibimugoza. Ni muri urwo rwego ndi kuvuga ngo ese wari wakangukira kumva uburyohe n'ubwiza n'uburyo butangaje kumva buri munsi, buri munsi ubwoko bw'ibiryo, kurya buri munsi ubwoko bw'ibiryo bitagira uko bisa. Wawe umwete ugira urya ibiryo bisanzwe, abari ugira urya ibiryo n'ukuri uzabona ko uzagubwa neza. Nkubwije ukuri, hari itandukanzo hagati y'umuntu urya n'utarya. Simple. Nyuma y'igihe gito ushobora kureba umuntu urya n'utarya, ushobora kubabona. Gupfa wishwe n'inzara bibaho. Ndi kuvuga ngo
wasanga kenshi usanga ingorane ziterwa n'abantu, amakimbirane bagira, ibibazo bateza hato na hato, uburakari bwa buri munsi, intambara n'ibindi nk'ibyo, ari uko bashonje. Kandi bakaba batabizi ko bashonje. Ibibakoresha ibyari inzara. Urebye ubuzima bwawe ntibushobora gufunksiona, ntibushobora gukora hatariho kurya. Rwose. Ni muri uru rwego ibi bintu bikwiye kumvikana. Uba healthy mu by'umwuka, utateraganwa n'imiraba y'uburyo bw'umwe cyangwa se ubundi. Uhora ukomeye kubereke kukurya, urigaburira, urya neza. Ubwoko bw'ibiryo rero bukuzamura bukakugira igihangange, wari umuntu usanzwe ukaba a giant jaya, ukaba igihangange intwari. Ntabwo ari ibyo kurebesha amaso gutyo gusa ngo ubicishemo izishu, ni ibintu byo kubahwa mu buryo bukomeye. Kimwe mu byo ukwiye kubanza gukora ni ukumeka gashyira ngo ubanje kurya mbere yo gukora imirimo yawe yose cyangwa ugira ikindi kintu ukora. Uko ubyirengagiza niko mu mikorere yawe uzajya wumva hari icyo ubura. Kuki? Ntabwo wigaburiye. Ibi rero nta nubwo ari ibyo kugirwaho impaka, ni consistency. Ujye ubona abana babahatiriza kurya by force. Impamvu babategeka kurya ko ari igihe batumva ko ari ngombwa rye, iki ntacyo bimutwaye. Ariko umubyeyi ababizi aravuga ya, you have to eat, ukwiye kurya da, ukwiye kurya. Ukwiye kurya, niko bimeze. Na iyo akuze, umuntu ukuze, ntabwo icyo gihe ubu kimuhatiriza kurya, ababizi neza umumaro wo kurya wariho, we yihutira bisaba. Iyo bakiri iminji ugomba kubagaburira ku buryo bwose. Ni muri urwo rwego mvuga ngo bakundwa rwose, nidukangukire kumenya uburyo ubwoko bw'ibiryo bitugirira umumaro wo kugira ngo tubeho dushishe, tubeho neza. Ushobora kubaho neza utarya rwose. Ibyo byo kubaho in fact ubuzima bugenda ububura umunsi ku wundi. Icyo kiba kiri kubaho ugenda usatira urupfu. Nuko bimeze kandi ibyo twese turabizi ko ariko bigenda. Muri urwo rwego mvuga ngo ubu n'ubwoko bw'ibyo kurya byo mu ijuru yaduhaye, dukwiye kumenya ko bidasimburwa. Nawe mu izina rya Yesu Kristo ndagusenye ngo uyu munsi umenye agaciro kabyo, kandi uhereye none wiyemeze kuba udasiba indyo ya buri munsi. Now mu Befesi igice cya kabiri umurongo wa 16 twarasomye, kandi turongera dusome. Aravuga ngo kandi ngo bombi abagira umubiri umwe abungishe n'Imana umusaraba wicishe bwa bwanze. Sinzi niba uri kureba, avuze ngo bombi abagira umubiri umwe, nk'uko nakomeje kubigarukaho. Kuko abantu benshi iyo usomye aho ushobora kugira ngo ari kuvuga ikintu kimwe, ari kuvuga kubwiyunge hagati y'abantu n'abantu, ariko nakomeje kwerekana ko ari kuvuga ubwiyunge bw'abantu hagati yabo n'Imana, ndetse ubwo bwiyunge hagati yabo n'Imana bukaba bushoboka butuma habaho ubwiyunge hagati y'abantu n'abantu. So kandi ngo bombe abagira umubiri umwe, reba kitso, abungishe n'Imana umusaraba wicishe bwa bwanze. Iri jambo abungishe n'Imana umusaraba wicishe bwa bwanze, kubungisha n'Imana umusaraba. So basically niba uri kureba, ari kuvuga umusaraba wabaye icyungo cyunga abantu n'Imana. Ngo kandi kugira ngo habeho ubwo kwiyunga, ndashaka mbanze mvuge kuri uku kwiyunga kugira ngo wumve icyo ari kuvuga. Abungishe n'Imana umusaraba awicishe bwa bwanga. Iyo turi kuvuga ubwiyunge hano, iyo Imana iri kuvuga ubwiyunge, nk'uko navuze, ntabwo ari abantu babiri bari bafitanye ibibazo noneho biyunze, noneho bagiye kubana amahoro. Kubera iki? Kuko habayeho umwunzi, umuntu waje arababwira ati ariko mwe gupfa ubusa, ibintu nk'ibyo. Ntabwo ari uko rwose, ntabwo ari uko, nta naho bihuriye. Ahubwo dore icyabaye, ni iki yita ngo abungishe n'Imana umusaraba, amaze kwici umusaraba wicishe bwa bwanze. Kungwa kuri kuvugwa hano ni ugufata ibintu bibiri, kimwe ukagishyira mu kindi n'ikindi ukagishyira mu kindi, maze kikazimiriramo. Natanzeho urugero ni nk'uko wafata amazi urabona likide y'amazi, amazi ukuyabona ukayafata ugashyiramo nk'isukari. Ubwiyunge aba ari kuvuga ni muri urwo rwego, kandi ugashyiramo isukari itari nkeya ku buryo ukora unywaho ukumva n'isukari gusa, ariko kandi ukumva n'amazi. Uri kumva icyo ndi kuvuga? So n'amazi isukari cyangwa ni isukari amazi?
icyo kintu cyitwa ubwiyunge naho ni ukwivanga kwa ibintu bibiri bikabyara ikintu kimwe. So nicyo ngicyo ari ngo amaze kwiyunga. So hari ubwiyunge ari kuvuga, ndagira ngo urebe umubiri we. Donc kandi ngo bombi abagira umubiri umwe abungishe n'Imana umusaraba we, abungishe n'Imana umusaraba wicishije bwa bwanze. So abungishe n'Imana, sinzi niba muri kubona, ntago Imana ari kwiyunga nabo, kuko hari itandukanirizo ry'uburyo Imana iri kwiyunga natwe, natwe kungwa n'Imana. Uzi impamvu ari kuvuga ngo abungishe n'Imana, Imana yo nta kibazo ifite. Iri kuvuga ngo ikintu kize cyungwe ku kindi, ubwo uri kuvuga ngo icyo kizanywe kikungwa ku kindi, icyo kindi kigiye kungwaho. Okay, hari igisanzwe gihagaze, noneho hari ikindi kizanywe ngo cyungwe kuri cya kindi gihagaze. So uhagaze hano ni iki? N'Imana. Kuko avuga ngo abungishe, abungishe n'Imana umusaraba we. So abantu nibo baje bungwa, ntago ari Imana yaje kungwa kuri bo, nibo baje kungwa kuri yo. Ibi bintu ni ibintu, ni ikintu gikomeye kandi ibintu bitandukanye. Ndagira ngo ubyiteho kandi ubyitegereze. Hari kubaho change, hari kubaho shift, hari kubaho ikintu gikomeye. Ari guterura, oh my God, ari guterura uwari umuntu uri kure, amwungishije n'Imana, afashe umuntu amwunze n'Imana, amugize umwe nayo. Imana ishimwe cyane. Iyo ubwayo ni iri kumwunga nayo. Imana ishimwe cyane kubwiyunge. Imana ishimwe cyane kuri ubu bwiyunge bwabayeho. Oh glory, glory, glory. So twakuwe, nicyo gituma twaje twungwa n'Imana, bivuze ngo ubundi twaje twushyirwa mu buzima bwayo, dushyirwaho iri. Ubundi nacyo twavugaga muri Kristo Yesu, ntabwo ariho nitwe tuzanwa tukinjizwa muri Kristo Yesu. Uri kubona turazanwa tugashyirwa muri we, kuko we arihagije. Kandi ngo bombi abagira umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba wicishe bwa bwanze. Abungishe n'Imana umusaraba wicishe bwa bwanze. So avuze iki rero? Avuze twigeze kukivugaho bwa bwanze, ubwanze. So yashwanyaguje kubw'imbaraga z'umusaraba ikitwaga ubwanze, ikintu cyose cyari ikibazo cyakoweho n'umusaraba. Umusaraba ni iki wakoze? Umusaraba ushyiraho iherezo, umusaraba urahitana, umusaraba usobanuye urupfu. Bivuze ngo urupfu rwabaye ku musaraba rwahitanye icyari gisanzwe kiriho, ibya mbere byose byakuweho no gupfa. Gupfa ni iherezo ry'ikintu muri iyi context. Nubwo tuzi ko umusaraba wa Kristo Yesu n'urupfu Yesu yapfuye rwari iherezo rwo ryari itangira ry'ikindi kintu gishya, ariko hari iherezo ry'ikintu kugira ngo hagire irindi tangira rishya. So icyo yari arimo akora mu rupfu rwe, yari arimo ashyiraho iherezo ariko kandi ashyiraho n'itangiriro. So uru rupfu rero Yesu yapfuye aribwo basushanyije nk'umusaraba. So iyo bari kuvuga umusaraba ntabwo bari kuvuga igiti, bari kuvuga urupfu rwa Yesu yapfuye. Mwibuke muri mu gishushanyo kigari nari ndimo nsobanura imbaraga z'umusaraba n'icyo umusaraba washoboye gukora. So wazanye amahoro, nibyo ndi gutinda mu maze iminsi ndi gusobanura, ibyo ubumwe, ubwiyunge, byose biri gushoboka kubera umusaraba, mbese ni ukwerekana imbaraga z'umusaraba. So hano rero ari kwerekana ngo mu mbaraga z'umusaraba zikuraho ubwanze, ntabwo habaho gupfa kwa Kristo Yesu ngo habe hakiriho ubwanze. Ubwanzi bumirwa burundu n'umusaraba we, n'urupfu. Urupfu rwa Yesu rwakuyeho ubwanzi. Niba ushaka kuzana ubwanzi kandi Yesu yarapfuye, uba uri gusuzugura urupfu rwe, uba uri gupfobya urupfu rwe, uba utazi imbaraga z'urupfu rwe. Urupfu rwa Yesu Kristo nirwo rwakuyeho, nirwo rwabaye umusozo, nirwo rwashyizeho kurangira k'ubwanzi bwose bwari buhari hagati y'umuntu n'Imana. Kubera iki? Hari agiye kuvuga icyarimwe gishya mu muzuko, ariko mbere y'uko biba, urupfu ruri gukuraho ubwanzi. Imana ishimwe kubwo urupfu rwa Kristo Yesu, kubw'umusaraba we. Umusaraba wa Yesu
wahinduye byose umaze kurangiza byose washyize iherezo kugira ngo ubone kushyiraho itangiriro. Imana ishimwe cyane kuba ubwo bwiyunge bwaturutse ku musaraba. Shalom shalom.